bifite icyo bisobanuye cyane ku gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko kuri diocese ya Butare. Iyo diocese ya Butare rero nagira ngo muri aka kanya munyemerere Padri Pascal turavuga diocese ya Butare ariko se ubundi iyo diocese ya Butare ifite ayahe mateka ariko mbere yaho gatoya ubwepiskopi mu Rwanda bufite ayahe mateka kuko Musenyeri Yohani Bosco si uwa mbere si n'uwa nyuma biteye bite mu gihugu cyacu noneho na Butare mu by'umwihariko urakoze Padre Jean Dieu ubwepiskopi mu Rwanda nk'igihugu ndetse no muri kiliziya bufite amateka maremare tunavuga ko dutangira mu mwaka w'igihumbi magana cyenda reka dufatire aho ngaho nk'ifatizo nk'uko ari n'ifatizo rya kiliziya yacu dukunda gatolika mu rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda buriya u rwanda rwabarirwaga mu gice cya kiliziya bitaga afurika ekwatoriyali nayo igice cya afurika cyegereye ekwatoriyali wa murongo ugabanyamo isi kabiri byari byarashyizweho rero na papa leon wa cumi na gatatu ku itariki makumyabiri n'enye z'ukwa kabiri igihumbi magana inani irindwi n'umunani icyo gihe nibwo papa yatekerezaga ko ingoma y'imana itangira kogezwa muri aka gace mbese abisaba n'abamisiyoneri ba afurika abari twita ba peribura bari bamaze gushingwa na karidinali ravijeri icyo gihe rero nibwo abamisiyoneri ba afurika ba mbere bahise boherezwa mu gihugu cya uganda kugira ngo baze gutegura inzira umwepiskopi rero twavuga wa mbere wabayeho twinjiye muri ayo mateka y'umuzi wacu ni umusenyeri wa mbere witwaga leo rivinac niwe wayoboraga ako gace ka afurika yegereye ekwateri nyuma rero yaje gusimburwa na musenyeri twamenye wa mbere mu rwanda musenyeri jean joseph hirti jean joseph hirti niwe wabaye twavuga uwo bita vikera apostolike ni ukuvuga ni umusenyeri ureberera iki gice cya kiliziya ariko mu izina rya papa kuri ibi bitaraba diyoseze musenyeri rero hirti jean joseph hirti yahawe ubwepiskopi ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwa gatanu igihumbi magana inani mirongo icyenda nawe afite intego twagombye kuvuga ku ntego intego ye yari iyihe nyakubahwa padi pasikari mu kirati n'abango sitiyo mfite inyota ubwo ni yezu umusaraba urumva yari afite inyota yo kugeza ingoma y'imana kure akayigeza na hano iwacu noneho ku itariki cumi n'eshatu z'ukwa karindwi igihumbi magana inani mirongo icyenda na kane nibwo ya vikariyati ya afurika yegereye ekwateri noneho bayihinduyemo bayiciyemo ibice bitatu ubwo turahita tugana igice cy'u rwanda ruza kugaragaramo icyo gihe bashinze icyo bita igice kimwe cya u rwanda rwagombaga kujyamo yitwa vikariyati ya victoria nyanza ariko ntabwo ari nyanza y'ubutare ni nyanza ya tanzania iri iruhande rw'ikiyaga cya tanganyika icyo gihe rero ubwo musenyeri hirti yagiye gushyira icyicaro cye ahitwa ikamoga ni muri tanzania mu bukumbi mu gace ka bukumbi nyuma ahita afata ahita ashinga misiyoni ya mbere yitwa katoke ari naho yaturutse we n'abandi bamisiyoneri bazanye rya tsinda bazanye baje mu rwanda niho baje baturuka bahaturutse ku itariki cumi na gatanu n'eshanu z'ukwa cyenda igihumbi magana inani mirongo icyenda n'icyenda baza ari benshi baca i Burundi binjira ishangi tuzi ko ishangi basomye misa ya mbere yasohoye ku butaka bw'u rwanda ni ku itariki makumyabiri z'ukwa mbere igihumbi magana cyenda aribwo iyo misa yasomwe noneho ku itariki ebyiri ngo bakomeje urugendo rwabo ebyiri z'ukwa kabiri igihumbi magana cyenda musenyeri hiriti n'abandi bari bari kumwe babatungutse i Nyanza batungutse i Nyanza baje kureba umwami mbese kwiyereka umwami kugira ngo bahabwe uburenganzira bwo gukora ubutumwa bwabo bakiriwe rero n'umwami yabohereje umuhagarariye arabakira ubwo noneho ku itariki ya munani z'ukwa kabiri igihumbi magana cyenda abamisiyoneri kuko
hagataho musenyeri Hirite yasubiye muri Tanzania abamisioneri basigaye bahise berekeza Save nkuko musenyeri Bosco yatubwiye uyu munsi ubwo batangira gukora ibishoboka byose kugira ngo batangire misiyoni ya mbere yego misiyoni ya mbere yo mu Rwanda y'Save bidatinze rero ubwo turacyaguma kureba uburyo igice turimo cy'u Rwanda cyagiye kinja muri Kiliziya ku itariki ya 12 z'ukwa 12 1912 nibwo noneho ya vikari apostolike cyangwa icyo cya Kiliziya cyayoborwaga na Musenyeri Hiriti cyaje guhindukamo vikariyati yihariye ya Kivu bikata ya Kivu rero yari igizwe n'u Rwanda n'u Burundi n'igice cy'ubuha ubuhamya Tanzania habita Nyanyembe ni muri Tanzania ni amateka akomeye buriya bigaragara n'igihango dufitanye na Tanzania nyine icyo gihe rero ubwo wari vikera apostolike wari uyikuriye yagumye kuba Musenyeri Hirti noneho ahita yimura icyicaro cye i Kabgayi kuva mu 1914 aza kuba i Kabgayi ariko ubwo tugifatanye donc u Rwanda gifatanye n'u Burundi n'ubuha nyuma rero ku itariki 25 mata 1922 papa Piyo wa 12 noneho ya vikariyati ayikuramo ibice bibiri ya yindi yitwaga ya Kivu ayikuramo ibice bibiri habaho vikariyati y'u Burundi na vikariyati y'u Rwanda vikariyati y'u Rwanda icyo gihe Musenyeri Hirite yaratangiye kugira intege nkeya bamwemera ndetse no kujya mu kiruhuko iyo vikariyati y'u Rwanda ihita ishingwa Musenyeri Leo Classe Leo Classe nawe yari ufite intego ivuga ati quick credidi aribyo kuvuga nzonemeye nzonemeye ubwo rero urumva ko bigenda bisatira u Rwanda ku buryo bw'umwihariko kihariye Kiliziya ifite ubuyobozi n'inzego rwose cyane noneho ku itariki 12 z'ukwa mbere 1943 buriya icyo gihe nabwo Musenyeri Leon Classe nawe yaratangiye kugira intege nkeya mu bushishozi bwa Kiliziya batora Musenyeri Leon de Primose bamutora kugira ngo abe umwepiskopi twitaho umufasha ariko ufite uburenganzira kuzasimbura uwo babana ve coadjuteur aba ni nawe burya Musenyeri de Primose niwe mwepiskopi niwe wamuhawe bwa mbere ku butaka bw'u Rwanda byari ku itariki ya 19 z'ukwa gatatu 1943 nawe afite intego ivuga ngo iter para tutum ivuga ngo tegura kandi urinde inzira yanze ko byoroshye turakomeje yego ku itariki 14 z'ukwa 12 1952 noneho ya vikariyati y'u Rwanda nibwo yahindutsemo havuyemo vikariyati ebyiri yego habamo vikariyati ya Nyundo yahise ishingwa Musenyeri Aloyizi Bigirumwami wari umwepiskopi wa mbere uturutse mu bapadiri bwite bo mu Rwanda ndetse no muri aka gace we yari afite intego ivuga ngo Induamur Arumaruchis twambaye intwaro z'umuti yego yego ubwo rero vikariyati yindi yagumye gushingwa Musenyeri de Primose Musenyeri de Primose nawe rero birumvikana yarakoze cyane intege nke ziraza nawe bamugenera uzamusimbura nibwo ku itariki 19 z'ukwa 12 1955 papa yafashe ayitora wari umupadiri mukuru wa seminari nkuru ya Nyakibanda yari padiri Andrea Peroda ubwo nibwo yatorewe kuba umwepiskopi wa vikariyati ya Kabgayi Kabgayi kandi ubwo ntituyumva wenda abakiri batoya bamenye ko atari Kabgayi tuzi ubu ngubu ni igice cyose usibye ahari diyosezi ya Nyundo na Cyangugu nahasigaye hose andi madiyosezi yose asigaye yari muri iyo vikariyati ya Kabgayi
Kwa musenyeri André Perodin nawe rafite intego avuga ati igira iti super omnia caritas. Ari byo kusobanura bivuze ngo urukundo ruta byose. Yego. Urukundo ruta byose. Ubwo rero izo vikariati izo zagiye mu myaka yakurikiyeho ziza kuva mu diocese. Uti byagenze bite? Ku itariki ya 10 z'ukwa 11 1959 nibwo Papa Yohani wa 23 yanditse icyemezo ntakuka cyitwa Comparvum Sinapis mwaka buto ka Sinapis nibwo ya rero yahaye kiliziya iri mu Rwanda uburenganzira bwo gusa no kugira ubwigenge kiliziya mu Rwanda yigenze mbere gato y'ukwigenga kw'igihugu icyo gihe noneho rero izari vikariyati zazindi ebyiri zihinduka mu diocese yego nawe episkopu ubwo ntabwo bari kibekire ba vikere episkopu vikere apostolike babaye abepiskopi yego musenyeri bwite ba za diocese yego ubwo ni icyari za misiyoni zihinduka paruwasi kuva kuri kuva ku itariki 10 z'ukwa 1959 yego bidatinze rero itariki ya mbere z'ukwa gatanu 1960 nibwo uwari uhagarariye papa muri aka gace muri Congo mu Rwanda no mu Burundi nibwo yaje guha cya kimenyetso bita pallium gihabwa abepiskopi bakuru bashevike nibwo yaje kuyishyira ku rutugu rwa musenyeri Andrea Peroda bikavuga ko rero ubwo Kabgayi yari ibaye diocese nkuru arshidiocese noneho yunganiwe na diocese yindi yo ngiye ya Nyundo yari ifite musenyeri Bigira Umwami nk'umwepiskopi yego ubwo rurugendo rwa kiliziya y'u Rwanda noneho hitwe y'u Rwanda byari rwatangiye ku itariki 20 z'ukwa 12 1960 diocese yakurikiye izo ngizo ihita ishingwa ariyo Ruhengeri yego diocese ya Ruhengeri rero yabanje gushingwa mupadiri witwaga Bernard Manyurane Manyurane ngira ngo ntakunda kuvugwa cyane kubera ko atagize umwanya wo kuza kuyobora iyo diocese kuko hagataho yararwaye ari Roma yitaba Imana ku itariki ya 8 z'ukwa 5 1961 ariko urugendo rwa kiliziya ntabwo rwari gusigara inyuma hagataho kubera ko diocese yari yashinzwe musenyeri André Peroda niwe wabaye asa n'uyireberera ariko ategereje yuko ku itariki ya 21 z'ukwa 8 1961 hashyirwaho hatorwa musenyeri Joseph Sibomana kugira ngo ajye kuyobora iyo diocese ya Ruhengeri akaba yari afite intego nka ya yindi ya class ivuga kuri credit niyo nemeye ubwo rero ntibyatsinze noneho tugiye kugera ku buryo bw'umwihariko diocese yakurikiyeho ni diocese ya Butare ndetse ni naho ngaho turaza guhagararira kugira ngo tuvuge noneho kuri Butare izindi twazazivuga mu kindi gihe yari yashyizwe ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa Nzeri 1961 yitwaga diocese ya Astrida ubwo nabyo bifite amateka tuzaza kubivugaho hanyuma ishingwa musenyeri Yohani Batista Gahamanyi wari ufite intego ivuga ngo in caritate et pace bivuga mu rukundo n'amahoro ubwo rero twahagarira aho ngaho yego yiyoboye kugeza asimbuwe na musenyeri Rukamba ugiye gusimburwa na musenyeri Yohani Bosco ni ukuvuga ko musenyeri nyiricyubahiro musenyeri Yohani Bosco ntagungira ari umwepiskopi wa gatatu wa diyosezi ya Butare yego Butare yitiriwe umwami cyangwa se yiragije umwamikazi w'ubuhanga cyane cyane ko hari na kaminuza nkuru y'igihugu cy'u Rwanda yego murakoze cyane nyakubahwa Padiri Pascal nagira ngo kuko turi kugana ku gice gisoza iki kiganiro cyacu tujye mu karuhuko gatoya.